dukora ikiganiro kugira ngo abantu baduhe ibitekerezo ahubwo ziriya ntoki zandika zinuka umunsi hagize ugira gatoki muntu zarimo arantuka kagahita gahera kuri telefone yagahina ntigahinike uwo ngubu bifite azanyandikira kuri telefone yanjye abimbaza zamusubiza kabiri nta kibazo yego kabiri kiragira kiti ese ngo ntagiye kizagera abana bawe ngo bakaba bakwanga ngo bitewe n'ukuntu uza muri social media abantu bose bagutuka kunuka twabaye mu bice bimwe muri gace kose kagira imvugo yako mu buryo umwe cyangwa se ubundi so Rwema rero reka tumureke ese koko uriya mwanya afite wo kuri Rwema nta mwanya afite wo kuri Rwema ariko nukugira umunyarwanda umuntu yabwiye undi ngo utaze ubwenge ashima ubwe bise neza nta udaseba nta utavugwa muri abo bose rero nadasebera muri karitsiye azasebera mu kazi yego nje navuga nti Pastor Claude ubu ngubu nta kuntu si ugusaba imbabazi yabwiye mutesi ko kuko Rwema pionika mbazi ibyo wenda kumbaza ariko ibijyanye ngo imbabazi ngo ibiki no ibyo tubireke kongurwa hanyuma Imana ntiyankoze isoni kandi koko bigenda Perezida wa Kenya yabaye William Ruto byari mu kwezi kwa gatanu gushira nibwo nahanuye ko William Ruto azaba perezida mu gihe yarahanganye n'uwitwa Raila Odinga kandi ashyigikiwe n'uwari perezida Uhuru Kenyatta so igihe navuga ngo preside nabonye azataha ndetse nkahita ntangira Imana ikantegeka kujya kumusura Imana ikantegeka kujya asura preside no gusengana nawe buri wa gatandatu najyaga gusura preside yari principe ubukisubiyeho ariko wikere ayo bayita amatiko ayo ni amatiko Scovia yaravuze nanjye naravuze wabyumvise neza sabye narawuguhaye n'umuhongeye uwundi musanzu ku rugendo nongeye kuguha undi musanzu nunagaruka nzaguha uwundi mu buryo bumwe cyangwa ubundi so n'undi wese wasabye umusanzu narawumuhaye mwufitiye ubushobozi narawumuhaye ese ko warakaye oya niyo ndebo yabeza cyangwa se uzi kuri gusubiza ukatukatukatukatukatukat Yes, you know me, it's your boy P. Onika Suez. Majo kwa shuma kamba suza, wana humo jisha kandi, ikomeze, ivarinde. Nurigendo TV, Chiranuka TV, Ikaze TV Rwanda, Karos TV. Chuma kwa subscribe, wana humo gina nguha uronghe mubjo ukora byose. Aujourd'hui, tout de suite, asomoma, at this moment. Je suis avec mon cher ami, mon père, tanga se, Pastor Claude. Mgiriwe neza, Pastor Claude. Mgiriwe neza. Yes, nashimi. Yes abi cyubahiro urakomeye meze neza uragumye nta kibazo ufite uratemba itoto di meze neza wanyoze rakamwa urakoze wanyoye se cyane ntabwo nava mu rugo ntanyweye agashyushyu urwo inshyushyu ntanyweye ntanyweye ku nshyushyu ariko nuzara akavideo nabonye bari ngo n'agafilime ko muri Congo barimo barakama intama arya amata yihe no bita amahenehene bayi ntama bita amatamatama ibaze wisubize niko mu Rwanda umuco turabugiraho kuba twangwa n'amata atarayi nka tukangwa nka yihene cyangwa y'intama agahugu umuco akandi wako yego okay so Pastor Kuro yego muri iminsi rero ashize iminsi like nk'itatu turi muri saga zawe na Mutesi Scovia uvuga uti Mutesi Scovia yarengereye amvugaho ndaje umunsi kugira ngo musubize rumva muhido nido kukuba yarakirigise intare cyangwa se yarakoze ku murizo w'intare abantu baragututse bavuga ibintu byinshi bitandukanye ndaza kubigusomera bigake gake ariko uravuga iki bantutse nararwaye cyangwa narapfuye byatumye ugabana amashaga agusukura kuvuga nturi kubibona ahubwo buragira ngo wumve ikimvamo none uyu munsi reka mvuga uko ushaka nyine ni iki ibyo bisaga bivugaho uyu munsi ndashaka kugerageza nkavuga nk'ijwi rya Rwema kuko muraryemera uko muryemera ntimurabwira Rwema ngo azamure ijwi nanjye reka mvuge nka Rwema nta n'ugusabye kuzamura ijwi ariko nta n'ugusabye kuzamura ijwi sawa ngende kugusabye kubaza ngo
abantu benshi bagututse bavuga bati ntibyari kwiye ko namutesi na ko namutesi Scovia muterana amagambo bigeza ngaha mutesi Scovia ati ntiba yarabonye ajya gitangukira uruhande rwawe rukenye kuko dukoze ikiganiro avuga ati ndabizi neza ko Pastor Claude araza kunsubiza bivuze ko yarazi weakness zawe azo kuntu uraza nawe muri showbiz cyangwa se muri medium usubiza wowe ubivuga iki muri rusange mana ni mundindire ahubwo hari abahagaze mu paka urwana na Kongo mu biturika uwiteka murinde kandi amukomeze ajya vikigara agende ava igisenye ajya agenda garuka amahoro musabiye umugisha ku mana nk'umuhesha w'umugisha birakwiye se ko we namutese ko vya mwakomeza gutya cyangwa byakwiye kurangira ni nonaha kurangira ni nonaha ni muri iki kiganiro ugiye guhuza n'abavuga n'abavuga bati nyamara Pastor Claude yakwiye gusaba imbabazi uyu mutesi Scovia imbabazi ziki zuko wavuze ku mugabo we byo niba ari ibyo wihimbiye byigumanira wabihimbiye gute noneho reka gusubire ku manteri ikibazo cyanyu ni kimwe mutwara ikigano kigira imbino ikigano gishobora kugira isaha hanyuma mukagira mukaprayinga iminota mukaprayinga umunota umwe gusa ibaze nawe iminota 59 isigaye ariko umunota umwe niwe umukoresheje muri mwapraye mugira ikiganiro bivuze iki rero Scovia Mutesi ntacyo mpfa nawe nta sambu tugabana nta mama rwagasaba mfiteho imigabane sinishe ya horoda ariko ndi na share ndo musubscribers kuri ba mu rwagasaba no kuri Mutesi Scovia aho hose rero niba ari inama niba ari n'impuguro kimwe muri byo nk'umunyarwanda kazi yende jo banyitwa mugira icyizere akajya mu nteko ariko kandi mu nteko ahageze bura nawe hari ibyo hari cyo umutima nama umunyabwenge asubiza iby'ubwenge yaramutse abaye honorable mu nteko y'amategeko y'u Rwanda buriya nawe hari ibyo yavuga akavuga ariko aha itegeko rivuga gutya itegeko rivuga gutya ese uyu so icyo gihe yajya avuga rimwe ashobora kuvuga nka rimwe mu byumweru bingahe cyangwa rimwe mu kwezi bitewe n'uko inama yateranye iyi nteko ukabona yabishobora se kuvuga gutyo ngo kuvuga rimwe mu kwezi ntabwo mbizi urebye ukunda ariko ndamwifuriza kuzaba intumwa ya rubanda ndamwifurije birakamuhama hari umuntu wakuntumyeho rero yitwa Mutuyimana Aline nta nimero yanjye agira se yakuntumyeho nyine ubutumwa bukishije kuri njyewe ntabwo ubwo mbwemeye dore bwiza ushaka kugisomera dore ngubu reka bugusomere ngewe reka rero nkubwire banza wumve nkubwire ibintu by'amakomanteri ngo hari uyu yagize mugakora ikiganiro ngo twabonye komanteri ivuga ibyo ni iby'abantu biyandikira abanzi barandika abakunzi barandika urabyumva neza komanteri yoge ntuzambwire ngo ahubwo kereka umuntu uti nitwa kanaka mbarizwa hanaha uzambarize iyo voice nkayumva naye bya komanteri komanteri umuntu ari uya gusanga ugasanga umuntu afite ubucano bungahe bwa YouTube bwa ubucano bungahe bwa email kandi izo cano zidakora so urumva rero giye kumwira ngo umuntu uyu yanditse gutya komanteri wese kuri YouTube ufite agacano muri telefone yawe ukaba wayiyandikiye yisome basi kugira ngo umenye ibyo nashaka kuvuga isome isome 33 ya mbere nashaka kuvugura 33 ya mbere isome utajyaho cyaho guteranya ndabizo dore na waje ugize seriye gushaka kuvuga nka Rwema kandi ujya ngo igare igenda iyo tugatagataga ndebera ibisome rwose some umuntu ushaka kumusubiza ntabisome kera mu migina ahitwaga mu migina haba dusigaye tuhita mu migisha kubera ko tuhafite stade nziza cyane y'amahoro stade amahoro Remera tuhafite amagorofa meza hitwaga mu migina y'indaya habaga indaya nyinshi cyane niho baguriraga urabyumva hari mu migina ahitwaga ngo mu migina kera ariko ubu ni mu migisha ahitwaga Kanyonyomba ubu ni kuri Muvuduko urabyumva neza so Majerwa ahitwaga Sodoma ubu ni Gikondo haratuwe na benshi urumva rero ibintu byo mu migina bya kera ibyo Sodoma bya kera ibyahe bya kera ibyo ntukabimbwira wembwira ibintu bishyashya waba ufite uyu ngo turamukatiye cyane none Pastor Claude nshaka dushyire umucyo ku bintu ibi bitatu kawo nyemerere wirekure
bura birababaza kubona umuntu w'umugabo nkawe abantu bagutuka kajya no bagera ku mugore wawe sibyo bitewe nuko wenda basubije mutesi Scovia icyo cy'ambere ni kingi kinca kugira ngo dushireho umucyo abantu benshi bagenda bibaza batese pasta kuri dukwe bagataraza n'umugore ati wenda ku wazaga muri social media ugasubiza abantu n'undi ubaga nta kinya nubura cyabikora ubaga nta kinya bati ese wowe n'umugore wawe mwamwicira mukajya inama ahubwo yati mugabo mwiza nkunda ahangaha warengereye wenda ntuzongere kugenza gutya ibyo bintu bingo bibaho uwo ngubu bifite azanyandikira kuri telefone yanjye tubi abimbaza zamusubiza eh kabiri nta kibazo yego kabiri kiragira kiti ese ngo ntagiye kizagera abana bawe ngo bakaba bakwanga ngo bitewe n'ukuntu za muri social media abantu bose bagutuka kunuka bo barituka iyo tukuta gusubiza uba witutse cyazo urabasubiza wowe ngo ryo ndimenda kuzi mu ndakuzi sinkubwiye ngo iyo tukuta utagutuka urumva so bivuze kire ahubwo hari cyo bita gukebura so hari ugukebura no kujya inama mu buryo mwe cyangwa se ubundi yego ese zira comment zigeze zisoma ntabwo nge nsoma comment bajye baziyandikira ubwabo nibashaka kuzandika bajye bazicisha kuri email ya kuri telefone yanjye izo kuri telefone ndazisoma ariko izo mu kiganiro sinzi soma kuri kitinya kuzisoma pastor koro aya kubera iki ko nawe banasabye ku kazi se ko gufata umwanya we aho dukora ikiganiro kugira ngo abantu baduhe ibitekerezo ahubwo ziriya ntoki zandika zintuka umunsi hagize ugira agatoki muntu zarimo arantuka kagahita agahera kuri telefone yagahina ntigahinike yarimo arakorera aracumurira ubusa ubwo arumva atazaba rwose byiteye ikibazo so bareke kwandika ibikomantari bibe kuvugaho ibitekerezo byabo babiri imigani 23 umurongo wa 7 aravuga ngo uko atekereza mu mutima ni kwari buriya rero ibyo umuntu avuze kuri kamera ibyo umuntu avuze kuri message ni kwari no mu mutima we yego kuri biya rero si igikwemera kuri biya si igikwemera kuri nge kuri bibiliya imirongo yawe si nkiyemera ubundi sunyemera unyemera nawe nawe ubundi ni we wanyemeye mbere hose hari uwanyemeye kuruta uko wanyemera impamvu nta kimwe mirongo yawe ubundi wowe ntushinzwe no kunyemera oya unyemera ni umwe gusa n'imana rureme iyandemye yonyine gusa nikwiye kunyemera wowe ho kunyemera se uranyemera se unyemeza iki wowe imana ninyemera izanyemeza kadasiteri nziza y'inyubakire imana ninyemera izanyemeza urugo rwanjye rutera imbere imana ninyemera izanyemeza kwizera twibanira amahoro na kwizera ubwo se wowe waba unyemera ngo bige dore impamvu ni iyingiyi jisite ubwo yari ivugiye pasiteri jisite revera pasiteri aturiya murongo pasita korode yababeshesheje ngo mubarewi biriya bintu byavuyeho ati wowe bikiriho yesu ntabwo aba yaraturambiwe isezerano rya kera ngo ntirikemewe ngo ni uko ibintu byabagamo byinshi ngo jisite se kubizi ko yabaye mu ntuze buriya nicyo kikubwira nyine umuntu utakiri mu buntu bw'imana jisite yari yavuze ko yavuye mu mihanda ariko ikibazo uburyo yagarutse mbere ntuze buretse mufite ikiganiro cye cyihariye kitari mu cya Scovia cyo kumubaha gufasha umuntu kwita ku mutwe kuko jisite na Scovia ntabwo bashobora kuza kuri tamuneri imwe ntuza rero rwemera kuntumyaho nawe agemeye kuntumya yavuga ngo uwavuze ko ngo waciye umugani ariko aturiye umugani ntubaho pasta kode yari ababeshye ati mfite imvi dore imvi zange zibaye uruyenzi mbese rwema aranduta afite imvi se mbese kugira imvi ni ugukura nibyo byaka y'ubukure gamara kuruta pasta gamara kuruta mu myaka kashajera simbizi mbo ene dushobora kuba tubangabanganwe ntawamenya Pastor Kuro uti Rwema kuntumyeho iki rero uvuga ngo Rwema yantumye ngo nkubwire nti warabeshye ngo waciye umugani ku manywa urumva ukandi umugani wenda uwucira ahantu hatari ngombwa atari kuri wa mugani kuva nitwa njye ndinze mera imvi sindumva nura mugani ucibwa none se Rwema twarakuranye cyangwa Rwema twabaye mu bice bimwe buri gace kose kagira imvugo yako mu buryo bumwe cyangwa se ubundi so Rwema rero reka tumureke ese koko uriya mwanya afite wo kuri Rwema nta mwanya afite wo kuri Rwema ariko ni ukugira umunyarwanda umuntu yabwiye undi ngo utazi ubwenge ashima ubwe reka ashima ubwenge bwanjye na Rwema ashima ubwiwe yego ubwo se uburebye ubundi urabona bungana ute ku munzani ibiki
urebye ubwe urabona mu ngamute ku munzani mu menye bw'imigani ubwe buramutunze bumubeshejeho ubwange burantunze kandi bumbeshejeho so ne mavuro mvuze ngutaza ubwenge ashima ubwe urakoze uremewe urakoze za comment zakoze akazi ehari no basobere da singubeshe kuko ukuntu uri seriye ukuntu uri gusubiza biragaragara ko yakantu kabaye yankonye ajiste ku kibuno no kunda ndakubwiza ukuri mu kiganiro uraza kumukora ishura ko yakoze akazi kadasanzwe jiste mufitiye ikiganiro cyo cyihariye ndabyumva cyane cyihariye ariko kitafite undi kivanze eh kandi abavu nazamuye ijwi pandi by'ubundi bonda vuga gutyo eh utuba turi seriye bitende umuntu wakuvuza kana uri seriye Karegeya nayo yagukebera yagukebemo gakeye gake. Karegeya remewe. Karegeya. Abuza ati Pastor Claude rwose. Karegeya mbo Karegeya ni inshuti yange Karegeya Omar Ipano. Karegeya Jean Baptiste Omar Ipano aremewe. Ni inshuti yange tujya tuganira kuri telefone ntituricana ngo dusangire fanta cyangwa se akaburusheti ariko kandi Karegeya ya namukurikiranye nibyo koko Karegeya ngusubize nibyo koko hanze ya kamera biravugwa nabivugiye ahata bitagomba kuvugirwa ni ibintu bivugwa hanze ariko kuri kamera ntabwo ari byo Karegeya kugira ngo uvuge ko nakumvise kandi usibye no hanze ya kamera usibye no kuba narabivugiye ku manywa nabivuze ku manywa abana bakanuye ntibinakwiriye nibyo koko nkanjye nk'umushumba ariko kandi no muri bibiliya binarimo turamutse twigishije rero icyo gihe sinibwira ku rwo rupapuro twarutabura ngo turukure muri bibiliya icyakoza kandi hari aho biba bigomba kuvugirwa hari abo bigomba kubwirwa mu buryo umwe cyangwa se ubundi hari inyigisho za icyo bita Sunday school hari inyigisho z'urubyiruko mu rusengero hari inyigisho z'abashakanye so urumva rero iriya ni inyigisho y'abashakanye aribo bonyine bicaye aribo bonyine bicaye Karegeya Jean Baptiste nakumvise merci beaucoup kandi nabo siko vyereka tumushimire mu byo yavuze byose harimo ibya numvise bizima harimo nibyo numvise bitamfataho nawe reka tumushimire Pastor Kore mpamvu naguhamagara muri iki kiganiro muri njyewe sinabyita imbabazi inyi nyine impamvu naguhamagaye ariko nshaka kugira hari comment nyinshi zambabaje bakuvuze jyewe ntabwo baza wumve jyewe ntabwo ndeba comment nyine sindasoza ubu se umva nkubwire wari bwabone comment se niba bavuze namba twikiye natwe baradutuka urabyumva neza nangiye kuvuga aya macano yandi yo hanzi yo ngiyo naba batwikiye sinshaka kuyavuga ujye ureba comments ziba ziriho kwa macano yandi yimbeho tukatureba mu gake so urumva rero mu buryo mwe cyangwa ubundi ibya comment ntacyo bifataho ko comment igenda biza abantu barazihimba bafata ubucano bashaka bwa email bakakrea bwa email ugasanga umuntu afite nka email zirenga 3 muri telefone ye agahinduranya ukabona amazina kugira ngo ntagaragaze izina rizwi nyirizina abe nabo rero ntabwo bya comment ntabwo nabiha agaciro ndi kuvuga nti muri comment nje uzisoma nababaye kubona bakwandagaza kuri wa mugani ndavuga nti ariko nta kuntu akogera Pastor Claude niba Imana ibatije igihe nibavuge nabo bazavugwa n'abandi bazandikwaho n'abandi uyu munsi nige banditseho ariko ejo bazabandikaho nabo ubwabo buriya ntihazagira umuntu kwiyemeraho pionika nta muntu n'umwe utavugwa nta n'udaseba wabyumvise neza nta udaseba nta utavugwa muri abo bose rero nadasebera muri karitsiye azasebera mu kazi yego nje navuga nti Pastor Claude ubu ngubu nta kuntu si ugusaba imbabazi yabwiye mutesi kuva kuko rwema pionika mbazi ibyo wenda kumbaza ariko ibijyanye ngo imbabazi ngo ibiki no ibyo tubireke kanyamara bugabo tisubiyeho ubukisubiyeho ariko wikereye ayo bayita amatiko ayo ni amatiko Scovia yaravuze nanjye naravuze wabyumvise neza usangira n'utabega yitwa igisamba rero ntabwo yavuze ntabwo yanyimye yaravuze nanjye ndamusubiza so twarasangiye twese rero aho kugira ngo usabe imbabazi babireke ibikize twese yaramvuze naramuvuze yaramvuze ndamusubiza
So ibisigaye rero nagira amahoro mwifurije akazi keza ibihe byiza mu kazi kiwe uwiteka muzamure kuri mama urwa gasabo azamure Scovia TV cyangwa official buryo mwe cyangwa ubundi natera imbere n'umuryango we uwiteka ajya muri nduko bukeno ko bwije kandi ineza y'Imana ntikabure kubana nawe Pastor Kuro ko twavanywe ikiganiro cy'ambere umbwira ko musanzwe muvugana ko umwana uvugana kuri telefone ko barabajwe nuko ataguhamagaye nyuma y'ikiganiro twakoranye mwarigeze kuvugana kuri telefone twaravuganye tutaravuganye ibyo ntibikureba kuntera ibikuta ibikuta se ibikuta dore nibyiyo kandi kwa kundi ubwira ngo umuntu ati aho kunubwira atarete ngo ko tisheri umbaza wumve hari ubuzima privé hari private y'umuntu hari na public so rera aha turi kuri public private ni mu gikari yego urasa no kukambira mu gakega cyo so Pastor Kuro irebe wihere hasi ugeze hejuru ndiyizi iyo wirebye ntabwo nireba ndiyizi ibintu kubiza kugorana none se ubunavuye mu rugo nirebye iyo wirebye iyo nisiga amavuta ndabanza nkareba ngo ariko iyo maze gukaraba nisiga utuvuta ndabanza nkareba nkakurikirana nkamenya ngo bihagaze bite uburyo mwe cyangwa se ubundi so ndiyizi rero navaga nti iyo wirebye ubona umusanzu wa Pastor Claude ari uwuhe muri sosiyete nyarwanda muri 2023 cyangwa se wowe watanze urabona ukwezi umwaka urukura ongera asiga amezi abiri ubona umusanzu Pastor Claude yubatse muri sosiyete nyarwanda ari uwuhe muri uyu mwaka umusanzu wansabye narawuguhaye n'umuhongeye uwundi musanzu ku rugendo nongeye kuguha undi musanzu nunagaruka nzaguha uwundi mu buryo mwe cyangwa ubundi so n'undi wese wasabye umusanzu narawumuhaye mufitiye ubushobozi narawumuhaye ese ko warakaye oya niyo ndebo yabeza cyangwa se uzukuru gusubiza ukatukatukatukatukata umusanzu wawe tuvuge ndimo ntuza ndimo interview nk'interview y'akazi bakoze ati muri mwaka wa 2023 ni iki wafashije abanyarwanda mu biganiro watambukije kuri YouTube wasubiza 2023 hari abo nasenganye nabo bibirima Imana ibagirira neza nanjye ubwanjye 2023 nakuye nagize nagiriyemo Mariana n'umwaka nzajya mpora nibuka nahuyemo n'ibyiza nahuyemo n'ibibi so n'umwaka w'imvange kuri jyewe wabaye umwaka w'imvange ibyiza ibibi byose 2023 byarabonetsemo umwaka nabonye imishuti n'umwaka nabonye abakunzi n'abanzi 2023 so urumva rero ariko byose ifatanyirijwe hamwe kutuzana ibyiza igihe rero ndabakunda ntabwo navuga ko nabanzi kuko abanzi bazahoraho n'abakunzi bazahoraho ntabwo rero nta wangwa na bose nta n'ukurwa na bose yego Pastor Kuro iyo urebye ibiganiro byose wakoze kuva kwinjira kuri YouTube ukageza no ngubu n'icyo kiganiro wakoze uvuga uti iki kiganiro n'uwansubiza inyuma sinakongera kugikora ahangaha nagikoze nta muri mudu biza bituma nkora ibidakorwa ni ibiganiro bibiri ni ikiganiro nakoreye ikanyarira n'ikiganiro cyo kurukiye n'ibiganiro bitatu n'ibiganiro oya n'ibiganiro bibiri hari ikinyamirambo hari n'ikikanyarira ikanyarira ubwo kandi ukorera amabuye ku rugendo inyamirambo zabaye ubundi byiza byose bizanwa n'urugendo n'ibiba na parapara niko rero dukomeza imbere iki naho ikiza uvuga uti iki kiganiro naragikunze ngeze mu rugo rwose nigura ikindi cyari ndavuga nti ahangaha mfashije rubanda umuntu uranga yakijijwe n'umwungu wambwira ngo mbisubiremo nagisubiramo ni ikiganiro 2034 nakoze Imana intumye ku gihugu cya Kenya Imana intumye kuri Prince Kid intumye ko azafungurwa imbwiye ko ndi batazafungurwa hanyuma Imana ntiyankoze isoni kandi koko bigenda perezida wa Kenya yabaye William Ruto byari mu kwezi kwa gatanu gushira nibwo nahanuye ko William Ruto azaba perezida mu gihe yarahanganye n'uwitwa Raila Odinga kandi ashyigikiwe n'uwari perezida Uhuru Kenyatta so igihe navuga ngo Prince Kid nabonye azataha ndetse nkahita ntangira Imana ikantegeka kujya kumusura Imana ikantegeka kujya asura Prince Kid no gusengana nawe buri wa gatandatu buri wa gatandatu najyaga gusura Prince Kid yari principe
yanye kandi je preside ntabwo narisanzwe nziranye nawe nawe ntiyaranazi n'umunsi wa mbere nagiye kumureba umunsi wa mbere nagiye kumurebaho yaranyobewe yaranyobewe so bivuze iki rero bivuze ko hari bimwe mu biganiro hari ikiganiro nabwirijemo ku Rugendo TV icyo gihe yaboneka umusaruro mwinshi abantu benshi baragikunda barankunda ndetse bamwe muri mbo turacyari kumwe bavuga bati pasta tukuri inyuma iby'Imana yagukoresheje turabizi kandi urashoboye komeza tere imbere ahahindura gutya niyo mpamvu rero navuga ngo ntabihoranwa nk'amagambo yego okay so tumeze nk'abasoza niki mwabwira abakiye nabi ubutumwa mwageneye Scovia nyuma y'ibyo yabavuze wese kutarakorana ikiganiro nuzabanze umushake mukorana ikiganiro ndiko mushaka naramwandikiye umubaze ngo ubutumwa wageneye Pastor Claude ko haraho wamurakaje nabantu bamwe bikabababaza ahandi banezerewe niki wamubwira uzagenda ubimubwire ndimo kumushaka nabana mwandikiye yewe numara kumubona rero uzagaruka nange umbaze icyo mutekerezaho yego so merci beaucoup wakoze cyane urakoze habwenye mfite ntago narenza nga